ngusuhuze kandi ngo ikaze ngumbira ngo wagize inza cyane gukurikirana ibiganiro bya vya media na makuru atarukanye agenda avugwa hirya no hino ku isi makuru abagenda cyaracara hirya no hino ku mbuga ngona nyambaga aho turagaruka mu nama y'igihugu y'umushyikirano aho hatangajwe ibintu byinshi bitandukanye hatangajwe imyanzuro itandukanye yavuye mu nama y'igihugu y'umushyikirano nyine reka turebe ku inkuru yatangajwe na Jean Dr. Jean-Claude Damascene Bizimana aho yagarutse kubwicanye bukorerwa muri Congo mukorewe umugoko bw'abatutsi bavuga ikinyarwanda ikirurimi rw'ikinyarwanda minisitiri w'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera gihugu Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko ubwicanyi burimo gukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda by'umwihariko abo mu bwoko bw'abatutsi biri gusubiza nyine inyuma ubumwe bw'abanyarwanda ati byagenze kute minisitiri Bizimana avuga ko ingengabitekerezo ya genocide irimo gukoreshwa mu kwica abanyekongo bavuga ikinyarwanda isa neza neza n'iyakoreshejwe mu kwica abatutsi mu Rwanda hagati y'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri mu 1994. Ibyo bikorwa nyine bikaba bikwiye guhwitura abanyarwanda mu kurengera ukuri kw'igihugu cyabo Minisitiri Bizimana ashingiye ku rwego nyine ku ngero z'ibikorwa y'urwango byo mu Rwanda mu gihe cya Jenoside birimo gukwirakwizwa mu karere u Rwanda ruherereyemo asanga neza neza ko bigamije gusubiza inyuma ubumwe bw'abanyarwanda kuko nabyo bihembera ingengabitekerezo ya genocide agira ati uko u Rwanda rutera intambwe mu bumwe n'ubwiyunge bikorwa mu gukora nyine n'ibikorwa by'urwango birimo kubera muri Congo kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda cyane cyane abatutsi ngira ati imvugo z'ibinyoma n'urwango byigisha abanyekongo bigashyigirwaho kandi n'abanyarwanda bihangamiye nyine ubumwe bw'abanyarwanda n'imibanire nyine n'abaturanyi kuko ikinyoma iyo gihora gisubirwamo abacyumva nyine bagifata nk'ukuri atanga ingero zamwe mu magambo abiba urwango arimo gukoreshwa kugira ngo abatutsi abanyekongo bicwe hari nk'ijambo ryakoreshejwe mu Rwanda ryamburaga ubumuntu abatutsi babita inzoka agira ati hari ijambo bakoreshaga ngo nyoka askumwe bishatse kuvuga ngo inzoka neka kurume kabisa iryo rikaba ari ijambo nyine ryakoreshejwe muri genocide aho abatutsi bitwaga inzoka kugira ngo bamburwe ubumuntu cyo bita dehumanization avuga kandi ko abanyekongo bakwirakwiza amagambo agaragaza ko abanyarwanda ari abanyabinyoma n'uburyarya ko badakwiriye kwizerwa ibyo bakora byose bigashyirwa kandi no kubeshya ko abagize umutwe M23 ari abanyarwanda kandi bizwi neza ko ari abanyekongo ibikorwa by'urwego kandi bishingiye ku by'ubwango bishingiye ku kuba nyine byose bikorwa hari ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kugarura amahoro muri Congo na leta ikabishyigikira bituma neza neza birimo kubera mu baturanyi ba Congo bisa nk'ibyabaye mu Rwanda mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi urubyiruko rukwiye guhabwa ubumenyi ku mateka kugira ngo ruhangane n'ikinyoma Minisitiri Bizimana avuga kandi ko kugira ngo imvugo z'urwango zihashwe burundu bikwiriye ko abazi ukuri basubiza abavuga ibyo binyoma ariko bikaba bitakorwa hatabayeho gutanga ubumenyi bushingiye ku kuri kw'amateka yongeyeho ko urubyiruko rukwiye kubasobanurira uko u Rwanda rugabanyijwemo imipaka mu biganiro bya Berlin
mu mwaka w'1844 bimwe mu bice byarwo byagoma Masisi Rucuru n'ikitwa n'ikirwa kijwi byari by'u Rwanda byose bikomekwa kuri Congo nyuma yo kwemezwa mu mwaka w'1910 hagati y'Ububiligi n'Ubudage nyamara ibyo bice byari by'u Rwanda kuva mu myaka igihumbi magana atanu ishize. Avuga kandi ko hari Abanyarwanda babimuwe bajyanwa muri Congo kubera ibikorwa by'ubukoloni byari bigamije kubakoresha mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bagatuzwa muri Congo abakomokaho bakaba ari Abanyekongo buzuye nubwo nyine bavuga ko bavuga Ikinyarwanda. Asanga kandi urubyiruko rukwiye kumenya ko abazize bahekuye u Rwanda muri Jenoside yakorewe Abatutsi bahungiwe ku butaka bwa Congo bakarema indi mitwe irimo na FDLR igamije gukomeza umugambi wa Jenoside kandi ibihugu by'amahanga birebera na Congo ikabaha urwaho kabisa ikabaha rugari. Minisitiri Bizimana avuga ko zimwe mu ngamba zatuma ubumwe bw'Abanyarwanda n'ubumwe ndetse bukomeza gukwirakwira hakwiriye gukomeza ibiganiro byandi umunyarwanda mu Rwanda no mu mahanga. Hakwiriye kandi gushyirwaho imbaraga mu itorero ry'umudugudu gutegura abarimu b'amateka n'uburere mboneragihugu mu mashuri makuru na za kaminuza mu buryo abahagarariye abarangije nyine bashya bajya bigisha abandi ibintu byiza. Akenewe kandi gukomeza gukorana n'amadini n'amatorero mu kwigisha amateka yo mu karere ndetse imiryango yose ikihatira no kubwira abana ukuri mu mateka kubahakirwa mu muco nyarwanda bakabwira n'amateka ashingiwe ku muco nyarwanda. Ni vyama media ukurikiye ni vyama media ukurikiranye kabisa agano kandi reka ngire ngo kura subscribe no turayikora hanyuma nanye nguha updates za makuru atandukanye uzasanga handi uritsano honyine kuri vyama media cha.